amugabo we ibintu kubona icyo umuntu abivugaho birakaze kuko nk'ubu bona ahangaha ndumva umutungo nari mfite hano hagiyemo ibintu bisaga miliyoni ebyiri aturi nahazwi nka Kiruhura akaba ari mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali hakorerwa ubucuruzi butandukanye burimo ibikoresho byakoreshejwe mu ndimi z'amahanga ibizwi nka okazio nk'intebe zo muri salo inzugi zo gufungisha n'ibindi bitandukanye ubwo twageraga abacuruzi bimyizaga imoso ngo kubera yuko ibitanda intebe inzugi n'ibindi byinshi ngo byamaze gufata iya Nyabarongo abacuruzi barira yo kwarika ngo dore ko nibijyanye n'ubwishingizi bw'ibicuruzwa byabo nta wabibazwaga ngo nge nacuruzaga ibikoresho by'ubwubatsi nyine inzugi amabati nyine ariko nyine urabona imvura yo haje biza nyine urihangana nakundi uhe n'igihombo kingana iki nge urebye nawe n'igihombo kingana ni mu 800 hano rugutaburura iki ubu Anga urabona ndi kumwe n'uyu mukozi harimo kugira arimo gukuramo ko tureye ko harimo portail. Portail imwe dore ngiri igice cyayo ikindi cyasigayemo hano. Nicyo ndimo gukuramo. Hari igihe usanga bite ni ibihe twari turimo nta n'ikindi gishoro umuntu asigaranye ku mufuka. None ukareba ugasanga n'ahantu wari ufite iseto bakoreraga naho harangiritse. Utwe ngo nukongera kuba umuntu yahanga andi maseta bundi bushya. Nta gishoro, nta bicuruzwa. Ndetse nabona ko ni ibintu biteye agahinda birebesheje amaso ubucuruzi mwakoraga mwaba mwarimu ufite nk'ubwishingizi ku buryo amasiranse ashobora kuzabahoza ayo marira ubu bucuruzi twakoraga bona ni ubucuruzi buciriritse nta amasiranse twari dufite kuko ahangaha nyine buri muntu yari afite igishoro ku giti cye afite n'iseta ku giti cye kuko urebye nta nubwo twari turi cooperative ahubwo umuntu we ku giti cye yakoraga ku giti cye akagasura umusoro ku giti cye imitekano tukayishyura ku giti cyacu nta bwishingizi twari dufite urebye nyine uko twakorera ganga ubu ngubu isomo bya bidusigiye nyine ni ugushaka buryo ki tugomba gukorera ahantu hari amanegeka hatari amanegeka waba ufite igishoro gifatika n'amafaranga agaragara ukaba wabasha gushaka nk'ubwishingizi kuko nk'ibi bintu urabona ufite nk'ubwishingizi kuko hano buri muntu agiye abari ibintu bihahombeye twahombeye amafaranga y'umunsinde ya miliyoni 20 cyazi narenga ukurikije ibintu bigiye bihombera ahangaha urumva ayo mafaranga rero umuntu aramutse afite ubwishingizi burya siransa ari ikintu ishobora kuba yamufasha nibizi Jean Claude umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali waje kureba uko hano Kiruhura abacuruzi baririraga mu myotsi yagize ati kuri aba bacuruzi bacuruzaga ibikoresho byakoze nkuko rero mubibona ba nyirubwite baje ahangaha mu rwego rwo kugira ngo bagire ibyo bavana ahangaha ariko natwe twahageze nk'ubuyobozi murabona umuhanda wari wafunzwe ariko nkuko biri mu nshingano z'ubuyobozi abashe gushaka uburyo imodoka zikomeza kugenda ariko tugiye n'ubundi kuri gahunda yaguma mu rugo twari turimo ndetse no ku kwirinda ikwirakwira rya COVID-19 turimo turakangurira abacuruzi barimo baravanamo ibintu byabo yuko bakwiriye kuba babikora ariko bubahirije ya social distancing mu rwego rwo kugira ngo koko dukomeze twubahirize amabwiriza yego ntago ari ibintu byoroshye ariko nk'ubuyobozi n'ubundi nta kindi tuba tubereyeho ahangaha aba ni mu rwego rwo kugira ngo tugire inama abaturage bityo gahunda ya leta yo kubahiriza amabwiriza yubahirizwe ariko nanone n'abagira ibyo barokora mu mitungo yabo bari bafite ahanga ibashe kuba yarokorwa ikindi rero nanone cyo dufasha aba baturage nk'uko mubibona hari aho byarenze ubushobozi bwabo twavuganye n'ubuyobozi budukuriye ku rwego rw'akarere ka Nyarugenge ndetse no ku rwego rw'umujyi nk'uko mubibona hari n'abakozi b'umujyi bari ahangaha urwo rwo kugira ngo hashakwe imashini yo kuvanamo ibingibi kugira ngo iyi rigori n'ubundi yari isanzwe ihari ikomeze ikoreshwe amazi acemo batubwiye rero ko imodoka igiye kuhagera niyo dutegereje kugira ngo dukomeze dukurikirane iki gikorwa cyo gushaka amayira ahangaha yangiritse ku ruhande rwa Nibizi akomeza agira inama abacuruzi kubwo hazagaruka ibihe byiza havuyemo iyi coronavirus bakagaruka mu buzima bw'ubucuruzi bazajya bashaka ubwishingizi bw'ibicuruzwa byabo ni na byiza yuko ikintu kijyanye na insurance
insurance insurance nongere nyigarukeho nubwo hari bite n'inyumviro y'umuturage hari gihaba yumva insurance atari ibintu bimureba ibi rero mba numva ari byiza kugira ngo abantu babyigireho arebe nubwo acuruza amafaranga makeye ariko akwiriye kubareba uburyo ibintu bya bishyira mu bwishingizi mu gihe runaka cya kibazo cyazabaho akaba yagana na cya kigo cy'ubwishingizi kikaba cyagera gute cyamwishyura rero ni isomo abantu baba bageze gute baba babonye ariko tuzayadukomeza tugere gute duhozeho twigisha abaturage bacu ubwo twakubukaga muri iki gice cyakiruhura abacuruzi bari bagikomeje gucukura urwondo kugira ngo barebe ko hari ibyo bashobora gusanga byatwikiriwe nk'ibitanda matera ndetse n'inzugi za metalik BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.